Nawe ubundi se wari uri kumbwira ngo buri muturage wese leta yamushyiriyeho? Guhera uyu munsi nabyo twahoze tubwira abaturage batuye muri uyu mudugudu. Ariwo nanjye ntuyemo. Buri muturage wese leta yamushyiriyeho uburyo bworoshye bwo kwishyura amazi. Nawe ndabona ugejeje mu 25, uburyo bwagufasha ukishyura utavuye mu rugo ngo wongereho amatike, kuko wabikorera mu rugo. Warorowe, ntabwo wigeze urerwa. Leta ni umubyeyi. Mana data, nzabona abashyinguye musore. Muze bigenze biteze? Iki bigenze bigiye? None se ko twavuganaga neza, bigenze bite? Gusa urumva tuvuganye neza, ikiganiro kirimo kwishyuza kiba cyiza wakibonye. None se muze, ushaka gukoresha serivisi za leta utazishyura? Aba ndi muturage kiza, ariko nawe niba uri uwishyuza wagakwiye kuza wishyuza udaciye hirya no hino. Birumvikana muze. Ngaho nkubure. N'undi nimara ku gafanta ndahita ngenda. Ngafatwe mpiri. Fanta se waguze yaguzwe na sosi yaga fanta ahita ngenda irasubizwa mu iduka. Yesu uvanyeyo ntizatuma itagurisha. Ninde se uzayigurira se umwe? Ndetse utazayigura kuko iyo umuntu yongeramo umugezi agacuruza. Oh my God. Ikibazo muze, n'ubundi agaterano nikamara imbeho. Ayo kamara nyine. Ahubwo se muze, ugira ngo umutekano ntufitemo amezi 2?